Remember this. Uzahore wibuka iki kintu mu buzima. People change. Abantu barahinduka. Love hurts. Urukundo rurababaza. Friends leave. N'inshuti ziragusiga zikagenda. Ibintu bishobora kuzamba. But you don't have to win every argument. Kandi ntuzumve ko iteka buri rubanza uzishora muzarutsinda, oya. Agree to disagree. Uzige kwakira ibintu uko bije pe. Hatred is a curse that does not affect the hated. Buri urwango ni umuvumo ubabaza ukwanga apana wowe yanga. It only poisons the hater. Uwo muvumo umeze nk'uburozi bumumunga. Release a grudge as if it was poisoned. Ujye mwihorera we wigire nkaho ntacyo byagutwaye we bizamurya bimere nk'uburozi bumuzunga. You are not falling down occasionally. Nimba utagushwa na buri kimwe cyose. Just coasting. Menya ko umaze kumenya guhangana. Regrets, just lessons. Ahubwo ubyigiramo isomo. No worries. Ntabwo ugihangayikishwa n'ibintu. Just acceptance. Ubwo ubyakira uko bije. Expectations just. Ntabwo ukitega ikintu ngo kiragenda gutya. Gratitude. Ahubwo ushimira uko byagenze. It's too short. Ubuzima ni bugufi. We suffer more in imagination. Ndetse nta nubwo wagakwiriye kuba ubabazwa n'ibitekerezo byawe. Ahubwo wakabikwiriye kuba uhangana n'ukuri guhari. Learn to say no without explanation. Iga guhakana uhakanira umuntu nta bisobanuro bindi ugiye kurenzaho. Nimba ari oya yawe wijya kumusobanurira impamvu umubwiye oya. Is a one-time offer. Ubuzima ni ikintu uhabwa rimwe, ni ikintu cyiza rimwe. Uzabukoreshe neza ubundi uzareba ukuntu ibintu bizarangira. Icyo usabwa nta kindi ni ugufollowing iyo TikTok, ibindi byose nyuma.